Ibibaye nyuma y’uko abakuru b’umwuga wo kogosha bakunze kwita abakwaferi bumvise inkuru yakozwe igaragaza ko sendika idafite uburenganzira bwo gutanga seritifika kandi ngo bamaze gutanga amafaranga bababwira ko ari ayo kwishyura izo seritifika. Twongeye turabegera tubabaza iby’ayo mafaranga n’uwo bayahaye, bavuga ko batanze amafaranga muri iyo sendika bagahabwa amakarita y’ubunyamuryango, ubu bakaba bari bicaye bategereje guhabwa na seritifika. Bityo bakavuga ko niba iyo sendika idafite ububasha bwo gutanga seritifika bagomba gusubizwa amafaranga yabo. Bwa mbere bambwiye ko ngomba gutanga amafaranga 5,000 by'ikarita ngatanga n'ibindi 9,000 mu gutanga ayo mafaranga. Se bababwiraga ngo iki komeye yatangiye tuyatangiye kugira ngo tuzabashe kwinjira mu kujya kugira ngo baduhe certificate. Ko bagenda babarura abantu niko bagenda bazana za nimero de telefone, iyo bagezeho inyuma y'iminsi runaka barabahamagara ngo komotaza ngo kuri siege ngo tubakore amakarita ngo iyo abanyamuryango ngo nyuma ngo munye no kwishyura ngo mukore ibizamini ngo kandi ngo igihe cyegereje none wajya ukanabashaka ukanababona baba bameze nk'abakora mu bwijo. None igihe cyo nakoze gusa no kuba kwinjira ngo muri uwo muryango ntanga bitano ngo bankurira ngo ikarita nantuye ikarita iracyari ntawe ariko arababwira ngo nitwa ikarita ngo yishyure no kuri banki ngo zane amafaranga ngo ubashe gukora ibizamini ngo baguhe ngo certificate. Icyo nakongeraho ni uko ayo mafaranga twayabona gute twayasubira na kwe yako ndumva arimo amanyanga nawe ngo niyo karita iracyariho nayo mafaranga narayabahaye barayuko bigaragara ko bari abantu benshi buriya na biryo bitanu byanjye bakagombye kubingarurira ahubwo byihuse kuko biriya ni ubujura n'ubutekamitwe. Ku ruhande rw'iyi sendika umuyobozi wayo witwa Haruna Rushigajiki yahakanye iby'amafaranga avuga ko ntayo yahawe, ko ahubwo ayo batanze ari imisanzu ndetse n'ay'ikarita y'ubunyamuryango, ariko ngo ntiyigeze abizeza kubaha seritifika. Twebwe rero twongere tuvugishe ukuri, ntabwo dutanga seritifika, nta n'izo twigeze dutanga, nta n'izo tuzatanga. Twebwe impamvu tubyumva ko ari ikinyoma unabyumve neza ni abantu barimo gushaka kuduteranya n'izindi nzego ngo twe twagurishije twatabanda amafaranga twabatse amafaranga bazi ko sendika itanga amasertifika. Nta mafaranga rero yandi uzi ko yayatanze afite n'ikimenyetso nk'uko mwese ino gitansi yo muri Bank of Africa akaba yaratanze amafaranga hatemo ko twamubwiye ko aza gukora uwo muntu rwose yajya mu nzego z'ubuyobozi akaturega. Nyamara ibivuga n'uyu mugabo biravuguruza ibyari byaratangajwe n'umukozi muri sendika ushinzwe amahugurwa, we wari wavuze ko sendika iri kuzenguruka igihugu yandika abashaka seritifika ngo izibahe. Twebwe abantu tuzaha seritifika ni abantu bazi umwuga bawigiye ku murimo, ni abakozi bakora mu masaro. Niyo mpamvu twashyize icyo kintu ngo uwo muntu agomba kubazwi muri sendika, tukaba tuzi ko yakoze byibura muri saro kuva ku myaka 2 kujyana hejuru. Ni ukuvuga ngo iyo tumaze iyaje baje muri database turimo turakora, dufite abantu hirya no hino mu turere bagenda bakurikirana icyo kintu. Uku kutumvikana hagati y'abogoshi, umuyobozi wa sendika ndetse no mu makozi bayo biraho umukora izindi nzego zibishinzwe wo gukurikirana haba hari ipfundo ry'ikibazo. Tubibutse ko iki kibazo cyo gushaka seritifika ku bakora umwuga wo gutunganya imisatsi cyazamutse nyuma y'ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge RSB gisohoye ibwiriza kuri serivisi zo gutunganya uburanga risaba ko abakora uyu mwuga wo gutunganya imisatsi bagomba kuba barabyize ndetse bafite n'impamyabushobozi. Hamisi Ndikumukiza, Isango Star.